Rwanda kuri uyu wa kabiri akaba rero uwayezo Jean Fidel yaragiye mu bikorwa byo gusinya amasezerano n'ikipe ya Raja Athletic Casablanca. We wakurikiranye ikiganiro yagiranye n'itangazamakuru muri Maroc, harimo iki muri Rayon Sport? Ya ni n'amasezerano nkuko n'ubundi twagiye tuyagaruka mu cyumweru gishize, n'amasezerano y'ubufatanye hagati ya Raja Casablanca n'ikipe ya Rayon Sport. Ibyinshi byasohotse muri ya press release twagejejweho n'impande zombi, n'ubundi nibyo byari bikubiye mu kiganiro umuyobozi w'ikipe ya Rayon Sport bwana Jean Fidel yagiranye n'imwe muri televiziyo yari mu gihugu cya Maroc, ari kumwe n'umwe mu bayobozi muri komite ya Raja Casablanca. Nari amasezerano n'ubufatanye hagati ya Rayon Sport n'iyi ekipe ya Raja Casablanca, ariko n'ubundi bihuriranye cyangwa jarike bifite ipfundo ku masezerano ahari hagati y'u Rwanda n'ubwami bwa Maroc. Aya masezerano ya Rayon Sport rero aca muri iyo nzira ihari umubano mwiza aho hari hagati y'igihugu cya Maroc n'igihugu cy'u Rwanda. Niho bisa nkaho aya masezerano ya Rayon Sport yubakitse. So kuri Raja Casablanca bo bakatangaza yuko mu by'ukuri Rayon Sport niyo kipe ya mbere yabandikiye ibasaba umubano, ariko si nayo ya nyuma, kuko nyuma ya Rayon Sport ubu ngubu Raja Casablanca ifitanye umubano n'ikipe ya Young Africans yo mu gihugu cya Tanzania. So gusa bakavuga ati mu by'ukuri Rayon Sport niyo yaje, binahurirana cyangwa binihutishwa cyane n'umubano uhari hagati y'u Rwanda n'igihugu cya Maroc, bituma babyemera kuba bakorana Rayon Sport, kuko ngo nibwo bwa mbere ikipe ya Raja Casablanca yagirana umubano n'indi ekipe bishingiye umubano wo guhererekanya ubuhanga, byose bijyanye n'umubano. Nibwo bwa mbere byabaho. So Rayon Sport rero niyo yabaye ya mbere, mu kwegera Raja. Reka duheze twumva umuyobozi w'ikipe ya Raja Casablanca. Ya ni umwe ari muri komite ya Raja Casablanca, akaba ashinzwe departement yo kwagura izina Raja Casablanca hanze y'igihugu cya Maroc. Ya niwe wafashe dosiye ya Rayon Sport, niwe wari uyifite mu ntoki, niyo mpamvu rero afite byinshi byo gutangaza. Reka tubanze tumwumve rero uyu mugabo icyo yatangarije itangazamakuru ryahariya mu gihugu cya Maroc. Nous avons signé un partenariat avec Rayon Sport. Ce partenariat, comme je l'avais précisé, amasezerano n'ikipe ya Rayon Sport. Nkuko mubizi aya masezerano namwe mu masezerano ikipe ya Raja Casablanca irimo iragenda isinya mu rwego rwo gufungurira isi muri rusange ngo bamenye ino ekipe. Muri ino ekipe hari departement ishinzwe kumenyekanisha ibyo Raja ikora hirya no hino ku isi. Niyo mpamvu rero kuri ubu ngubu twatangije umubano n'ibihugu byo mu majyepfo yacu, kugira ngo dutangire umubano n'ibihugu bya Afurika muri rusange, twinjira muri Afurika. Nk'uko n'umuyobozi wa Rayon Sport yabivuze, ni amasezerano yagutse ashingiye cyane ku masezerano Maroc yasinyanye n'u Rwanda. Nk'uko mubizi, u Rwanda ni igihugu kirimo kiratera imbere cyane, n'urugero rwiza rero kuri uyu mugabane wa Afurika, cyane mu ikoranabuhanga, cyane ku mikorere myiza. Mu by'ukuri ni igihugu kiri mu nzira nziza cyane. Hari byinshi tugomba kwiga kuri kiriya gihugu. Ku birebana na Raja Casablanca rero, kubitureba cyane, ni iyihe nyungu yo gusinyana n'ikipe ya Rayon Sport? Icya mbere ni amasezerano y'inyungu ku mpande zombi, cyane ku bakozi, ku bakinnyi, birumvikana. Azafasha cyane ugendeye kuri aya masezerano ikipe ya Raja kwaguka no kwagura ishuri ryabo ry'umupira w'amaguru. Umugambi wa mbere ni ukugira abakiri bato benshi bava ku mugabane wa Afurika binjira mu ishuri ryacu ku mpande zombi. Icya kabiri ni kurebana n'ubuzima. Twebwe dufite itsinda ry'ubuganga rishinzwe ubuzima ryagutse kandi ribizobereyemo. Ibyo dushobora kuzabifatanya hagati yacu. Icya gatatu ni igihe dufite amarushanwa hirya no hino ku mugabane wa Afurika ya CAF. Mu gihe tugiye muri biriya bice, hari amahirwe y'uko twakina imikino, hakagira ekipi twakira, bakaba badushakira ibikorwa remezo byo kwitorezaho. Ibi ngibi bizafasha cyane ingendo Raja ikora muri biriya bice byagutse. N'amasezerano y'inyungu ku mpande zombi, ni inzira nziza yo gukurikiza, bigendeye cyane ku masezerano bino bihugu byombi byasinye hagati y'u Rwanda na Maroc. Ndagira ngo nongere mbisubiremo, nicyo gihugu cya mbere cyabidusabye, bigendeye ku masezerano ari hagati y'ibihugu byombi. Et le président Paul Kagame. Super.
uwo rero ni umuyobozi mu ikipe ya Raja Casablanca. ni umuyobozi mu ikipe ya Raja Casablanca ushinzwe rero iyo departement ya navango yo kwagura Raja Casablanca cyane cyane hanze y'igihugu cya Maroc. Urumva yuko ku masezerano bafitanye n'ikipe ya Rayon Sport y'ubufatanye ni byinshi, nenda mu kanya wenda turaza no kumva n'umuyobozi Jean Fidel we yagiye abisobanura cyane kuko nibo bafite inyungu kuri aya masezerano. Na amasezerano azatusha ku buzima bwose bwa ekipe ya Rayon Sport, imiyoborere irebana na departement y'ubuvuzi cyangwa y'ubuzima muri Rayon Sport, guhererekanya abakinnyi mu by'ukuri ko gukina imikino ya gishuti biciye mu cyo bita ngo ni tourisme du football nk'uko n'umuyobozi wa Rayon Sport yabitangaje. Urabona yuko ni amasezerano yagutse buri mwe wese, kandi yaba Rayon Sport na Raja barabivuga, ntago ari amasezerano ari ku nyungu kuri umwe ku gice kimwe. Ni amasezerano mu by'ukuri buri wese ashobora kuzagiraho inyungu yagutse kuri buri gihe bazaba bafite ibyo bakorana. So navuga yuko rero kuri Raja Casablanca cyane cyane wenda ku byo none umuyobozi wabo yagiye atangaza n'ikiganiro kirekire cyane cyaciye kuri televiziyo imwe muri Maroc, umva yuko bigendeye cyane ku isura nziza igihugu cyacu gifite, yaba mu miyoborere mikuru, miyoborere y'ubuyobozi bw'igihugu cyacu, ubona ari cyo kintu navuga ngo bahereyeho cyane banumva cyangwa banakira n'iyi projet ya Rayon Sport. Cyane cyane uko bavuga ati igihugu cy'u Rwanda turabyumva, ni igihugu kirimo kiratera imbere mu ikoranabuhanga, tubona n'imikino imwe n'imwe mugenda mwakira. Ati ejo bundi twabonye mwakira irushanwa rya basketball, mufite irushanwa ry'amagare rikomeye. Urabona yuko Jean-Luc byose bigendana kuri iyo volonté politique. Ubuyobozi ubukuru bw'igihugu butugenda budushakira maje nziza hanze y'u Rwanda, ubona byungukira n'ama club cyangwa na sport muri rusange. Sidiki nkunganiye, hari umwe mu bayobozi twigize kuganira, mubaza ikibazo kiri simple, ayoboye amwe mu mashyirahamwe akorera mu gihugu hano. Ndamubaza se bikorohera bingana iki iyo Mheshimiwa wa Rais Paul Kagame winjiye ahantu yamaze gusohoka muri cadre diplomatique. Icyo nshaka kuvuga ati ubundi normal diplomasi niyo kuri ibi ngibi uri kuvuga bya Raja Casablanca na Rayon Sport, diplomasi yakozwe cyangwa se irimo ikorwa hagati y'ubwami bwa Maroc n'igihugu cy'u Rwanda, niyo base y'ibi byose. So urumva ko naramuchallenges namubaza se bikorohera biti, arambwira ati niba hari ikintu cyoroshye no kwinjira ahantu nyakubahwa President Paul Kagame yanyuze. So iyo volonté politique rero ikibabaje nuko usanga ashobora kubivuga gutya ariko ukabona ishyirahamwe ayoboye ntabwo ari biprofisi. Ni ikigaragara ubona ko nta profi yabikuyemo uko mbireba. Ariko byakabaye byiza guprofita iyo relation diplomatique bayakozwe. So kuri Rayon Sport rero byaba byiza, ni intambwe nziza kuri President Fidel kuba yatekereza avuga ati eske pourquoi pas nanjye nta profit y'ikintu wenda gishobora kubyara amatunda mu bihe biri imbere. Okay, uyu mugabo yitwa Hassan Bahej twumvaga, ni ushinzwe relation international public relations mu ikipe ya Raja Casablanca. Iki ngiki kiba bimeze nka institution cyangwa se aba ari urwego. Raja nayo bimeze nka ari igihugu mu kindi gihugu kuko bari institution nini cyane. Reka rero tubanze tugumve aho amasaha ageze twuze mu kanya noneho twumva Jean Fidel Uwayezu ku cyo Rayon Sport yiteze cyangwa se izakura muri aya masezerano. Iyi ni yindi saha yo kwiyubaka, widagadura n'amakuru y'imikino akugeraho mu buryo bukunogeye. 95.3 BNB FM Umwezi turi siporo. Ni saa 5. Iyi ni 95.3 BNB FM Umwezi. Umunota w'ubwenge. La minute de sagesse. Sobanukirwa ibi. Menya unasobanukirwa ibi, nawe uzitwa umumenyi. Indwara zizigeze ishakiye ndetse n'impanuka nawe umenya igihe izabera.
hari imiti tugomba gukoresha ari uko tuyandikiwe na muganga, ariko hari n'imiti twemerewe kuba twakwigurira muri za farumasi bitewe n'uko iyo miti yemerewe kuba wayifata nta ordonance ya muganga ufite. Ni nayo mpamvu ari byiza ko burya ngo mu rugo, cyane cyane ku bantu bafite umuryango munini by'umwihariko ururimo abana, hari imiti igomba kuba ihari buri gihe kugira ngo mu gihe hari igihindutse mu mubiri bitunguranye ibe yakwifashishwa. Gusa nubwo ari imiti wakwigurira, ni byiza ko usobanuza umuganga uguhaye iyo miti igihe ugomba kuyifata, uburyo ikoreshwamo n'ibyo utagomba kurenza kugira ngo iyi miti itaza kugira uwo iyangiza. Ni imiti igera kuri 5 y'ingenzi utagomba kubura mu rugo rwawe. Uyu ni umunota w'ubwenge. Ku ikubitiro turasanga imiti ivura ububabare, umutwe, ikanagabanya umuriro. Muri iyi miti dusangamo paracetamol, ibuprofen, aspirine, diclofenac ndetse na endoside. Iyi miti iboneka ari ibinini ku byo kunywa n'ibyo kunyuza mu kibuno bizwi nka suppositoire, iy'amazi y'abana izwi nka siro, cyangwa pomade isigwa ahababara iyo ari ku mubiri. Gusa ku bana batarageza ibiro 7 cyangwa se batarageza amezi 6 bavutse ntibahabwa ibuprofen, hanyuma diclofenac na endoside ntiyagahawe utarageza imyaka 18. Indi miti utagomba kubura mu rugo nizwi nka antihistamine. Iyi ni imiti akenshi ikoreshwa mu kuvura ibicurane bivanze n'inkorora bizwi nka grippe, biba byatewe na virusi cyangwa se ubwivumbure bw'umubiri. Inavura kandi umuriro, umutwe byatewe n'ibicurane. Muri yo twavuga polaramine, loratadine ndetse na cetirizine. Gusa hari n'indi miti iba ari uruvange rw'imiti y'umuriro hamwe na antihistamine nayo ikoreshwa kuvura grippe n'ubundi. Muri yo twavuga nka Coldcap, Fricordex, Dacord n'iyindi nka Febrilex izwi n'abantu benshi bakunze kugura muri farumasi iyo barwaye ibicurane. Gusa ni ngombwa kumenya ko ugomba kugira imiti irwanya ubwivumbure. Indi miti nizwi nka antiacide. Iyi ni imiti ikoreshwa mu kuvura ikirungurira no kuribwa mu gifu. Muri yo twavuga nka Malox, Aluminium, Magnesium hydroxide, bicarbonate, phosphorigel n'indi. Iyi miti uyikoresha mu gihe uribwa mu gifu, ariko ukaba ubizi ko atari ibisebe birimo, ahubwo ari acide yazamutse bitewe n'ikintu runaka waba wafashe wagize nk'ikirunguriro. Aho uzayigorera bazagusobanurira uko ikoreshwa. Gusa nyuma yo kwisuzumisha ushobora no kujya wigurira izwi nka omeprazole. Iyi nayo ni ibinini bifasha. Indi miti utagomba kubura mu rugo rwawe niba ufite umuryango ni imiti ivura ibibazo byo mu nda. Iyi ni imiti wifashisha warwaye nka diarrhée. Muri yo twavuga nka actapurgite y'abana n'abakuru, loperamide na biscopan mu gihe uribwa mu nda. Hari kandi n'ivura constipation izwi nk'impatwe, harimo Diricolax, Bisacodyl, glycerine inyuzwa mu kibuno ku bana, Forlax n'ibindi bitandukanye kwa muganga muri farumasi bashobora kukubwira. Imiti dusoreje utagomba kubura mu rugo ni imiti ijyanye n'ubutabazi bw'ibanze. Twibutse ko ibyago bitaduteguza. Iwawe rero ntihakabura udupfuko, sparadara, ipamba, alcohol yo guhanagura, umuti woza ibisebe urugero nka betadine, povidone, urwembe n'umukasi n'ibindi. Ibi wanabisanga mu cyo bita first aid kits. Ugiye muri farumasi bakakwereka ni akantu gafunze kaba karimo utwo dukoresho twose. Imwe mu miti irwanya umuriro rero ni ububabare, imiti irwanya ubwivumbure, imwe mu miti ivura ikirungurira na acide nyinshi mu gifu. Iwawe ntibikahabure. Niba ufite umuryango biba akarusho umenye ko ubu bwoko bw'imiti bugera kuri 5 utagomba kubura iwawe. Guma kuri BNB FM umwezi umenye byinshi kurushaho. Imikino ya Olympique ya Tokyo 2020 yahageze. Ubu ufite amahirwe yo gutega ku mikino ya Tokyo 2020 itandukanye, harimo umupira w'amaguru, basket, tennis, table tennis, tennis yo kumeza, kwiruka, amagare, umukino wo koga n'iyindi myinshi. Kandi si ibyo gusa, kinatombora tsindira buri munsi na Gorilla Games. Mu mikino ya Tokyo 2020 ubona amahirwe yo gutsinda buri munsi. Tega ubona amahirwe yo gutsindira yawe, ndetse unajye muri tombora yo gutsindira 20 cash buri munsi n'ibihumbi 50 buri munsi abakinnyi bacu b'u Rwanda bari bukine. Imikino yose nirangira hazakorwa tombora nkuru hagati y'abateze bose. Umunyamahirwe yegukane ibihumbi 500 cash. Utegereje iki? Kinatombora tsindira buri munsi na Gorilla Games muri Tokyo 2020. Kina mu rugero. Ubu butumwa bugenewe abafite imyaka 18 kuzamuka. Ihaha Technology Limited
batura Rwanda nimusubize umutima mu gitereko, dore mbaboneye igisubizo cy'ibikoresho by'ikoranabuhanga byose babandi bangiza cyangwa bandurira iby'abandi. Ihaha Tekinoloji batwamuruyeho kuko idufitiye CCTV za kamera zibatamaza bagatahurwa batarakubagana. Ihaha Tekinoloji Limited ni amangazini turambanye, hamwe turambagiriza ibikoresho by'ikoranabuhanga bikomeye nka computers, printers zo mu bwoko bwa Epson, cartouche, kamera zifotora ndetse n'iz'umutekano, installation z'ibyumba bikonjesha, air conditioners, frigo, cookers, fingerprint readers, software, smartphones, tablet na accessoires zazo, televiziyo, ameza n'intebe byo mu biro n'ibindi bikoresho original apana bya bipapirano. Kubera ko bizeye ubuziranenge bw'ibi bikoresho bagukorera installation na maintenance bakaguha na garanti y'umwaka wose. Icyiza cy'aba bahanga kandi nuko wakwifashisha n'ikoranabuhanga ugahaha ku rubuga wa eshatu akadomihaha.rw maze bakabikugezaho utiriwe ukora urugendo. Urabasanga no mu nyubako ya Tetemir mu muryango 211 cyangwa mu iduka rishya riri muri Kigali City Tower rirebana n'umuhanda. Wanahamagara kuri 0788291402 cyangwa ukatwandikira kuri care@ihaha.rw. Burya kumenyekanisha ibyo ukora nabyo ni igishoro. Uhahushije rwose ubushoye bizinesi yawe mu gihombo. Kwamamaza bigahama kandi ni uguhitamo neza uzagufasha muri iyo nzira yo kunguka. Nkurangiye rero B&B FM umwezi wa mwamamazi w'umunyamwuga. Iyi nshuti y'abamamaza yadushyiriyeho uburyo bushya kandi bwagutse bwo kugera ku bakiriya benshi icyarimwe ku giciro utasanga ahandi. Wamamaza ibicuruzwa cyangwa ibikorwa byawe kuri B&B FM umwezi, radiyo yumvwa na benshi. Ubutumwa bugatambutswa no kuri radiyo umwezi Gare Nyabugogo ndetse no kuri radiyo umwezi Downtown. Akarusho kandi nuko abamamaza ibikorerwa iwacu made in Rwanda bo bagabanyirizwa ibiciro. Ariko tekereza kwamamariza ahantu nk'aha hanyura abantu nibura 8,000 buri saha kandi bose bagenzwa no guhaha. Wakongeraho rero ko biba bica no kuri B&B FM umwezi, radiyo yumvikana mu gihugu hose, amataka babyaye amavuta. Nawe rero wikwiyambura ya mahirwe, tambuka twubaka ubucuti bwubaha isezerano. Dusange kuri B&B FM umwezi, kuri radiyo umwezi Gare Nyabugogo, kuri radiyo umwezi Downtown, cyangwa se uduhamagare kuri 0787112367 cyangwa kuri 0788259962 ndetse no kuri 0788757024. Wazana ubutumwa bwamamaza buteguye bitise tukabugutegurira, nabyo umwezi tubifitemo ubuzobere. Kubakorera neza ni inyungu kuri twe kuko ni wunguka ejo uzagaruka. Umwezi, inshuti y'abamamaza. Ku bikoresho by'isuku n'ubuzima bikenewe mu gukumira icyorezo cya coronavirus, twirinda ingendo zitari ngombwa nk'uko tubisabwa n'ubuyobozi. Igisubizo cyoroshye ni Kasha. Kasha ni isoko ryo kuri murandasi rikorohereza gutumiza ibikoresho nkenerwa rikabigusangisha aho utuye. Wadusanga ku rubuga wa eshatu.kasha.rw cyangwa ugakanda akanyenyeri 911 akego kuri telefone cyangwa ugahamagara ku buntu kuri 9111 bitihise ukatwandikira kuri WhatsApp kuri 0780440522. Wanadusura ku mbuga nkoranyambaga Twitter, Facebook na Instagram. Kasha ikurindira ibanga ry'ibyo uhaha ikakorohereza kubibona utigoye. Twirinde tunarinda abandi dukoresha Kasha. Ariko boss, uzi ko nari ngusezeyeho iyo utazana iki kigega cya Simba Water Tank? Nari ndambiwe ijerekani itava ku mutwe mva kuvoma rwose. Nanze kumera uruhara uri umukobwa sha. Ngiyi Simba Water Tank, ikigega cy'amazi cyamaze kwandika izina. Simba Plastic Limited yatwamuriyeho umuhangayiko wo kubura amazi mu burambe bw'imyaka 40 imaze mu karere ka East Africa. Itugezeho Simba Water Tanks, ibigega by'amazi bikundirwa kuramba no kunywana n'ibidukikije. Nawe rero tumiza none ikigega Simba Water Tank uhorana amazi meza utuye naho ukorera. Hari ibigega bya litiro 5,000, ibya litiro 3,000 n'ibya litiro 2,000. Icyo bisangiye ni igiciro utasanga ahandi. Simba Plastic Limited ikorera i Kigali mu
nzove hafi y'uruganda rwa Skol, ariko wanahamagara kuri 0785 bakakuzanira ikigega wifuza aho waba uri hose mu gihugu kandi ukishyura kikugezeho. Uzi ko ubuziranenge bw'ibi bigega buguhesha garanti y'imyaka 10 yose. Simba Water Tanks, umusanzu mu isuku n'isukura. Twagarutse rero nyuma yo kwamamariza abafatanyabikorwa bacu. Ni ingenzi kugira ngo dukomeze natwe tubagezaho amakuru y'imikino babidufashamo. N'undi wese ushaka ko gahunda ze zishobora kuba zatambuka ngaha kuri BNB FM umwezi, imiryango irakinguye, watugana tukagufasha kumenyekanisha ibikorwa byawe ukagira gikeya nawe usiga hangaha ntabwo biba bihenze rwose, birahendutse. Abo muri rero hirya no hino mufite gahunda yo kwamamaza, imiryango irafunguye kuri BNB FM umwezi. Nitegeka Ibrahim ati ni byiza ayo masezerano ya Rayon Sport na Raja, ariko ntazabe ayo mu mapuro, hazavuge ibikorwa. Ikindi dukeneye ikipe ikomeye, ubuyobozi bubidufashemo. Ibyo ndumva ubuyobozi nabwo bubizi. Reka Sidike tubanze twumve noneho umuyobozi wa Rayon Sport atubwire kuri aya masezerano ni iki bitezeho nka Rayon Sport nyuma y'uko amaze gusinya amasezerano. Nawe yaganiriye n'uyu munyamakuru hariya mu gihugu cya Maroc. Mu Kinyarwanda ni Sidike wabidufashije kubishyiramo. Merci beaucoup. Après avoir été élu à la tête du comité exécutif de Rayon Sport, moi et mon comité, il fallait nous asseoir et penser à l'avenir de Rayon Sport. Penser murakoze cyane. Comment l'équipe nyuma yo gutorwa kuyobora ikipe ya Rayon Sport, il faut avancer. Comme on dit en anglais, ngiyewe na komite dufatanyije kuyobora. C'est ainsi que dans twaricaye dutekereza ko ejo hazaza ha Rayon Sport uko ekipe izabaho mu minsi iri imbere. Twagombaga twihuta nk'uko bakunze kubivuga mu Cyongereza, ugomba gutekereza byagutse. Mu ntangiriro twari dufite imishinga myinshi, harimo n'umushinga wo kugirana umubano n'andi makipe. Byihuse twatekereje Maroc, bigendeye no ku mubano w'u Rwanda na Maroc ku masezerano bagiranye. Twaribajije duti tugomba gushaka umubano. Rayon Sport nk'ikipe ikunzwe cyane mu Rwanda cyane, nibyo 80% y'abakunzi b'umupira w'amaguru bakunda Rayon Sport. Urumva yuko twagomba kwicara kugira ngo dushake ubufatanye n'andi makipe. Bwa mbere na mbere twatekereje Raja, twarabisabye. Igisubizo cyiza ari igisubizo cyiza cyemera. Twatekereje ko ari amasezerano azadufasha ku mpande zombi. Icya mbere, Raja izabona abakinnyi benshi bagutse. Iwacu hari impano nyinshi z'umupira w'amaguru, ni nako zihari hano muri Maroc. Hazaba ubufatanye bwo guhuza izo mpande zombi. Ikindi ni ukungurana ibitekerezo, gufasha uburyo amakademi ahari y'amakipe yombi yabasha gutera imbere. Hari ubundi bufatanye bwiza twifuza twe nka Rayon Sport, yuko Rayon Sport yaba ekipe ikaba na company privé ariko ikora business y'umupira w'amaguru. Hari icyo twabakuramo kuko bateye imbere, niko twebwe tubibona. Niwo murongo wacu nka komite ya Rayon Sport. Ikindi hari imiyoborere n'imicungire y'ikipe y'umupira w'amaguru. Mu by'ukuri bari imbere nabwo. Par exemple, la plupart des clubs sont des associations.
iwacu amakipe ni amasosiyasiyo ni imiryango itegamiye kuri leta urumva rero ko ni ibintu by'abantu benshi biragoye kubicunga niyo mpamvu twe nka komite twifuza ko twashyiraho isosiyete yigenga igomba gukora bizinesi y'umupira icyo ni ikintu gikomeye niyo mpamvu rero turi hano twaje hano kureba uko hano babigenza kugira ngo nanjye nyuma nzagende mbisobanurire abanyamuryango bacu kugira ngo turusheho gutera imbere ariko igihari kandi nyacyo ni uko umupira w'amaguru Rayon Sport igomba kubona umupira w'amaguru atari wo kwishimisha ahubwo ari umupira w'amaguru wa bizinesi. Ikindi nk'uko nabivuga mu kanya uko wacunga ekipe y'umupira w'amaguru umunsi ku munsi tuzakomeza kuganira cyane kuko iwacu ubuvuzi bw'umupira ubuvuzi muri siporo ahangaha barateye imbere tugomba kohereza abaganga bacu kugira ngo baze barebe ubunararibonye uko babikora hano tuzakora amahugurwa y'abatoza bacu amahugurwa y'abakinnyi abakiri bato ndetse n'abakuru il y a ce que nous avons appelé le tourisme du football. C'est-à-dire qu'on va organiser, on va organiser des tournois ici au Maroc, ou bien au Rwanda, ou bien dans un pays tiers, et puis on joue. Ubukerarugendo bushingiye ku mupira w'amaguru bivuze iki? Tuzategura imikino ku mpande zombi yaba muri Maroc ndetse no mu Rwanda cyangwa mu kindi gihugu kugira ngo dukine tugira ngo dutsure umubano bishingiye kuri iyo mikino bizafasha. aha ngibyo rero akaba ari bwana Uwayezu Jean Fideli twumvaga ni umuyobozi w'ikipe ya Rayon Sport. So partenariat nk'iyi ngiyi n'ubundi nta kindi kintu kinini wakwitegamo kirenze ibyo umuyobozi avuze, ariko ibyo ngibyo igihe waba ubashije kubikoresha neza hari ikintu kinini bishobora kugufasha. Hari ikintu kinini bishobora kugufasha kuko nk'uyu munyamakuru wababazaga we yaratunguwe kuko yabwiye Fidel ati mugira n'amahirwe Raja Casablanca ntago ikunda gufungurira andi maklub abagirana umubano. Ati ni nabwo bwa mbere afelicita uriya mugabo intumwa muri Maroc ati byagenze gute, ariko yumvishe ko hari umubano hagati y'u Rwanda n'igihugu cya Maroc. Umunyamakuru akeka ko ariho byahereye kandi nako kuri so bivuga iki rero ni umubano ubikoze neza, iyo projet yikoze neza byakugeza ku nyungu irambye. Mu ntangiro nta mafaranga arimo, ariko ni ikirombe cy'amafaranga, amafaranga yaho ubundi agomba kuba arimo. Urumva kuko ubufatanye ikipe nese ragiraho amafaranga rero nicyo kintu numvaga abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport hirya no hino ibyo ngibyo nago, ariko se harimo amafaranga no Raja Casablanca nagari umuterankunga wa Rayon Sport. Ni nacyo kintu itangazamakuru rigomba gufasha abantu ubufatanye kandi wabyumvishe ko bose bavuga ngo ubufatanye inyungu ku mpande zose. Wowe ushobora kubyita ngo ukeneye amafaranga, amafaranga gutya ariko ibyo mwafatanyamo bikaba bivunja amafaranga. Yes, ikintu cyose kijyanye ubufatanye kijyanye ahantu bakubwira ngo muzohereza abaganga banyu tubahugure.
urumva abakinnyi banyu baze muri akademi iki ni ikibazo gikomeye. Urumva turacyafite ya myumvire ngo ukubonanye n'umuzungu atekereza ko ari amafaranga. Niba ubonye umuzungu ngagomba kuguha amafaranga. Wumve niba biburayi aguha amafaranga. Ni primitive thinking, ni imitekerereze iciriritse usanga n'abanyafurika cyane. Ntangiye gukoresha terime wa mugabo. Ikindi cya kabiri ubupozompo ikindi cya kabiri niba position mbere yo kuvuga amafaranga ubufatanye ninde ugiye ashaka undi. Ubundi wagakwiye gusaba amafaranga buriya ninde muri ino di. Ubundi ragiye ariko kukubwira ati urayishyura ibi kugira ngo nkorere ibi, kuko nk'uko umuntu yishyura ngo yige ngiye kuguha ubumenyi. Ngiye kuguha ubumenyi. Rege ashobora gutera intambwe ikavuga turabizi kugira ngo umubano wacu twebwe udufashe. Twe nka ragiye tugiye kubafasha mu buryo iba kampani. Iyo ni consultance utishyuriye. Cyane ko mu Rwanda mu maze imyaka myinshi ijambo company rica mu majyaruguru Rayon Sport ica mu majyepfo. Oya ni n'uburyo baje kugira ngo Rayon Sport ibe company ubundi izashyiraho abahanga babyigo umushinga. Usabye Raja ko iza gukina umukino w'igishiti mu Rwanda mudafitanye amasezerano amafaranga yaguca wayabona. Abirabura rero dukunda icyo bita amafaranga. Urabona hari icyo bita money cyangwa amafaranga no bakoraho. Haraba in cash ari nawe aba in kind. In kind rero buri abahanga niyo bazi gusaba. In kind no kuvuga ngo Eric ngiye kumutagetinga kubera akagira amabisi ashaka kumpa amabisi 20 y'ubuntu, ariko atampa gukodesha bisi ebyiri ku mafaranga, atampa amafaranga yakodesha bisi ebyiri hanze. So Raja ifite byinshi umureyo nuzamukomokaho urumva bifuza mu buzima kugira ngo bagere ku byigezeho byabasaba nk'indi myaka 50 uhereye ubu. Sibyo? Ariko niba gufunguriye amarembo ahubwo ni ukuvuga ngo agufashe ku kaboko umuvuduko wagiye kuba nka 3 uramutse uri umuntu uzi gukurikirana. Sibyo? Ubwo nyine turimo kugereza guca ya myumvire ikennye y'abantu n'imyumvire yabo. Ahubwo kuri bwana Fidel ni intambwe nziza ikomeye ishobora kuba yihishemo n'ibyinshi tuzasobanukirwa namara no kuhagera. Abantu be kumva ko ari umubano gusa usanzwe. Noneho uyu nguyu ni nakarusho kubera ko ni Raja yawuhaye n'agaciro kubera ko Raja ibarizwa mu gihugu gifitanye ubwumvikana n'u Rwanda. Icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri Abarabu iyo batangiye gukonekta n'icyo bita ngo ni umunyafurika wo munsi batajya bemera na rimwe baba bagufunguriye. Kuko muri kamere yabo sindyarye. Buriya David imagine nka buriya byonyine ntabwo bajye batwemera urabizi. Uzi iyo bavuga ngo tembea utaona. Imagine nka buriya Perezida Fidel next time ateruye nka komite yose iragiye byibuze urugendo shuri. Byibuze ibyo byonyine icyo kintu mukura mu byibuze. Dereka nkwereka umuntu wa mbere ngo ushobora kuryamira amajana. Ukivunje mu mafaranga ari ikintu muri mu gusanga muri guca ku ruhande. Kiba ari ikintu gikomeye. Ubundi no kuvuga ngo Rayon Sport ni club y'umupira w'amaguru. Raja Casablanca ni club y'umupira w'amaguru. Uyahagarariye Rayon Sport Association. Unahereye naho ngaho. Raja iyoboye gute kuko Raja yagezeyo. Ese ubundi ugomba kwicara ukavuga ngo kwicara nkaba nafata Raja nka model yuko nakwifuza kugera aho ngera. Nabamisemo neza. Iyo ni partie administrative urumva? Partie technical. Reba amahirwe ya directeur technique wa Rayon. Kwicarana n'uwaraje. Akamara y'icyumweru. Ubundi wa Rayon ntabwo akwiye kwicarana n'uwaraje. Directeur technique waraje. Nagakwiye kwicarana n'uwaraje kuko umwe ari muri kaminuza undi ari muri primaire. Oya undi bamucishije hariya hafi yo kwanuza kwa Simba agura amakayubu. Ubundi icyo bemereye uwaraje no kujya imbere ukamureba ibyo bakora n'ibindi bigakurikira. Rayon Sport none aha na academy ifite. Uzi ko umutoza wacu ugiye gushyira academy inyayo ikwiriye. Wabitangira gute? Uri bakameza bicana nabo bakakubwira uko babikoze. Amezi 2 mashami yamaze ni muri Nottingham. Ati giye narakurikiranaga gusa. Cobb Silver ntacyo uvuga wereba unote. Uvuze ijambo rikomeye Cobb Silver. Yaragiye akajya bati ese ugira ngo rwambarira ubavugira muri kuri level yo ko intervene. No. Ese ugira ngo wakwinjiza muri newsroom ya BBC ureba ugize nkameruka avuga ngo ubonye stage ya BBC World Sky Sport gukurikirana Premier League no season
ukagenda ukabana n'abari ukajya ureba uko babikora n'ibindi watinyuka ko intervene ukavuga ngo muze gukora gutya cyangwa muze kubigenza ikinini bacishamo kukubaza bakubaza marya muri Afurika iwanyu murabireba aho ntabwo turajya mu byo ku intervene ibyo urwo rugendo ruvunje mu mafaranga wabasha kuyishyura oya ntabwo bishoboka ni nayo mpamvu ugiye uvuze ngo ubwabyo ugiye kureba rajo ukihagurutsa ukagenda nta muntu waguhaye connection ngo uhure nayo ushobora kumara ukwezi muri Maroc utarahura n'umuyobozi wawe nta no bishoboka cyane kuko nko muri kino kiganiro ushobora kumara ukwezi utarahura n'umuyobozi babajije Jean Fidel amafaranga in kind ku muhanga kuko nibyagombye kureba we witekereza ngo raja ngo izajya iduha amafaranga runaka buri kwezi ibyo rajikora Rayon Sport ibashije gukora kimwe cy'ijana cyabyo yabitangiye kujya mu murongo muzima ni cyangwa se no partenariat na muri MOU bafitanye Rayon Sport ibashije guparvena no guprofita 30% yari mu murongo mwiza 30% byo bamugana ni byinshi kuko yari mu murongo mwiza kuko ubwabyo batunguwe kuko nabibonye kuri plateau kumva yuko mu Rwanda amakipe akira association nakubwiye ngo ngiye mu gutanya nakubwiye ngo umuyobozi wa Raja Athletic Club n'umuyobozi wa Rayon Sport Association ubwabyo ko tukira association turacyari kure cyane baratunguwe kuri plateau kumva ko amaklub jari amaklub ni nahahera n'umuyobozi avuga ati turimo turatekereza uburyo natwe twakwinjira mu buryo bwo iba Rayon Sport yabiki company niko kwiga igakora business yo mu nimbe na Fidel byibukora intambwe abandi mwese mwari muri nikora jikora abatambutse reka tubyihore biriya David biriya byo gutera intambwe ujya kwiga ni ikintu gikomeye cyane umuhanga buriya yigira kuri wa wundi wateye intambwe kuri we umunyarwanda uvuga ngo kwiga no kwigana merci uzi ko icyo kintu ni ikintu gihambaye cyane tayari Fidel amaze igihe kingana gute umwaka urimo umwaka uzuzana mu kwa 10 oya ntago urozura kugeza ubu ngubu Fidel no kucyo yavuga muri Assemblée Générale y'abareyo tayari cyambere aba yakivivuye kuko abenshi nta nubwo baba bafite icyo kuvuga ndavuga igeze muri Assemblée Générale uganirira abanyamuryango iyi kipe turifuza kivaha ijya byibuze yanaganiriza n'umuntu akamwumva akavuga ati uyu muntu kuko urabona hari ibintu bya routine twari tumenyereye muri administration y'ama equipe yacu twe tuzi ko president aruzana amafaranga tugurira abakinnyi championnat none turica umuntu byakwanga byamaza makuru turabishyushya ngo y'umukingaje muri iyi ngo yungagiye hago wakwicarana n'abarero bamwe badakunze umuyobozi runaka uri nta kindi bakubwira warababeshye nta mafaranga afite ntitwamwongera haya naya se nitoyashyiraho urabona bitari bumunanire nizo mondo ubundi biberamo that is not the way kubera ko uwayibayemo warwanyije undi n'uwageze ku buyobozi n'uwaje kubukurwaho bose bagerereza inzira nta nimwe yigeze yemera ariko David ibaze ngo nka Jean Fidel uretse gato Eric Jean Fidel nawe wenda wanaheraho ubwo ari wari ugiye ku intervene umaze umwaka ahawe Rayon Sport wenda agize amahirwe asanga abo yari asimbuye binze bakiho mu kwezi kumwe bari bayishakiye office Rayon Sport yari imaze imyaka irenga nk'icumi nta hantu iri nta hantu wayibariza no 10 ni nyinshi yerukaga office ije iri Nyanza ngo abantu bari barashakiye kumba ku biro by'akarere ka Nyanza yari ifiteho office akagenda kinjira muri complexe sportif Oasis Mohamed V hariya ya Raja Casablanca ubwabyo nk'ubwo wowe ati ni partenaire nibaza nk'ikigali nibyo nk'ubu niyo image ubwabyo birimo hari ikintu naguciye mu ijambo Eric birimo yuko Raja nabo izohereza intumwa Kigali hano zizahanze zisure rwo kugira ngo Rayon Sport Agizimana Tadeo na Murenzi bafashe iriya office banashyiraho n'ikirangantego ubanza nyirinzu yarabibemerera ati nta kibazo mugiye mu kikodeshe mamugishize ubundi nk'ubu wabashyiraye icyambere Rayon Sport ibarizwa mu Rwanda igomba kubanza kumenya ko u Rwanda ari abahanga mu kwakira abashyitsi icyo tukizirikane niba ari na ngombwa inzo bazayitira iterwa irangi n'ibiki byose ahubwo
n'uwaba afite agakombe kose ka Rayon Sport akazana nyamuneka hari abashyitsi b'imena baje kugira ngo kajyemo twabonye iriya complex ukuntu byari bimeze dutandike twangira amateka bari bamutemberezamo ya Rayon Sport twabitwaye iki gihe ugifite wese akizane vuba ababwira ati Uwayezu nagaruka cya 2015 sinzi aho kiri kuko uko bimeze biratatanye ubundi byagakwiye kuba n'ubuyobozi reba Uwayezu barimo baramwereka iyi ni Confederation Cup batwaye ejo bundi reba ibindi biri kabati ibindi biri ku ruhande ababwira ati ejo bundi yigeze guca kuri ofisi ya Rayon mbona akabati kabe iruhande rwitwadiriye hejuru hariho ibikombe nka 4 cyangwa 3 gutyo numva aribyo nabonyeho bidasa nabyo ni ikibazo cya shampiyona yo mu Rwanda Ferwafa itanga bitewe nuko umuyobozi uhari yaramutse bitewe n'icyo magazi ugiye nko muri aperi ukareba nka aperi twaye ibikombe byinshi biragoye ko wakwemera ko iki ari igikombe cya shampiyona 2019 2020 igikombe cya ibyo Hasani bigezweho ku isoko nibyabaha icyakuye mu Bushinwa nicyo bamaneka reba nkino image iyi ni ofisi ya Raja Casablanca Jari ari ibintu none tugomba ari ibintu tugomba gutandukanya intambwe ya mbere kuri Perezida Fidel niriya koko yo guterwa igerayo urebe iyo ni intambwe ya mbere no kugira iyo MOU mugasinya amasezerano ariko intambwe ya kabiri nanone no guprofita ayo masezerano intambwe ya kabiri ntabwo yoroshye no guprofita ayo masezerano ariko inzira n'igitekerezo bakimuhaye baramubwira bati rero kugira ngo byibuze tubashe gukora football dutere imbere igemo na business reka Rayon Sport izabe mu kampani ibe nka kampani intambwe ikomeye cyane iyo projet kuko ikibazo kiri muri Rayon Sport kiri complex kamubwire Jari yego byagiye bigaragara ko Rayon Sport Association mu bihe byose yabayeho perezida niwe muzigo wa equipe ibyikora byose ni perezida ibi byose bimujya ku mutwe ariko attention perezida akwiye kugira décharge kuri association nini nkiriya mu nzira nziza ya décharge na company ni ibintu byiza cyane kubera iki iyo company je na bya bindi byitwa ngo amashyamba biragabanuka uti kubera iki ngo wowe wiyemera uri Jaric company yagiye hariya bashizeho imigabane wowe nugira imigabane yawe na Fran akagira imigabane ye muzakira ikintu bita ownership nimugira ownership na ya masezerano mwe mwabonye ya chance mwabonye ya partenariat murabiprofita sinzi turi kugendana so nukuvuga ngo rero iyo nzira nimwe mu nzira ishobora gufasha Rayon Sport kuva mu bibazo irimo ownership rero ihera kuri company amakuru avuga ko inteko rusange itora utaha Rayon Sport icyegezo kizaza uyu mushinga uzaza ku meza mu nama y'inteko rusange basabe abanyamuryango ko batorera ko Rayon Sport FC iba company ubwo urumva ko uzagiramo shares nyinshi ni Rayon Sport Association urumva icyo gihe bizorohera n'undi mushoramari wanaza vano kuri ibyo ngibyo bizoroshya nabyo n'ibyo kuvuga ati ngo kanaka kumiriwe kujya muri Rayon yego kuko aka kanya dufite amakuru ko harimo abantu batari capable kugera muri Rayon Sport ibyo ngibyo reka tubishyize ku ruhande no bro problem bashaka guca hejuru kandi turi kuganira ntago ndi guca hejuru hari iki tuvugisha ukuri harimo abantu bumva ko jewe sinshaka kugera muri Rayon akumva ko yarakumiriwe muri wo kumva ko none se abantu bose hari umuntu utari muri fan club ufana Rayon Sport problem hari ni ingiyi nuvuga ngo ibingi byo kwitana ba mwana iyo bibaye muri company birashira erega ikibazo nyine impamvu ibibazo nk'ibi bibaho David impamvu ibibazo nk'ibi bibaho n'igihe cyose bizakomeza kubaho mu muryango n'imiryango mukomoka mu bwanyu ntabwo usanga bavuga ngo Eric nagasora mwene wabo bayingana ni umuryango ariko ngewe nimba hano turi muri company ari B&B utwo tuntu ni duhuzwa na shares utwo tuntu dutoya tureba system siyo ngubwira turi kugena na rega iyo habaye responsibility buri muntu wese akagira responsibility ukumiriwe ninde ukumiriwe muri Rayon Sport ninde urashaka gusobanura akumiriwe ni iki ukumiriwe muri Rayon Sport uwo nguwo uvuga yone ngo hari abakumiriwe muri Rayon Sport ninde ukumiriwe muri Rayon Sport reka ngo urugero rworoshye Jari uri mu bantu bakurikiye amatora ya Rayon Sport wenda turiye dusubira inyuma yego mu matora ya Rayon Sport n'ibyabayeho n'induru zose zabayeho urakeka ko abantu bose banyuzwe umubareyo
uzi impamvu se nawe nuri umurezi baranyuze. reka nkubwire ikintu gihari. uzi impamvu batanyurwa se ni irihe toro se abantu bagiye itora abantu banyurwa ni irihe? ntaryo itora abantu kenshi. Rayon Sport inteko rusange yabaye yatoyemo abayobozi ba Rayon Sport babahari, yitabiriwe n'abanyamuryango ba Rayon Sport. Abanyamuryango ba Rayon Sport ubu nabaye bivuga ko abanyamuryango ba Rayon Sport nta mafani clubs, hitabiriye abayobozi b'amafani clubs. kereka ahubwo ikereka wenda ashaka gushimangira niba hari abarusha abandi ubureyo. oya ni babandi icyo ashaka kuvuga hari na babandi wenda bashoragamo menshi. aha wenda bo nibo bari bareyo cyane kurusha abanyamuryango. ikibazo ahantu kiri n'ibibazo Rayon Sport none ihura nabyo ni strictire nibo bareyo. urakoze strictire you see eri urisanga gute muri Rayon? urimo uragaruka ahantu heza cyane shaka eri byose biraza gusubira ku kintu kiri simple. mubanze muve mu cyo bita imiryango. voilà nimuve mu miryango ayo matika ararangira. buri araza kumenya place yahibarizwa. nawe ubu ngubu nutangira kuvuga ngo hari yakumiriwe n'iki, ninde uhagarariye umuryango wakumiriye undi? kuko abantu bagiye bakumirwa tuzi nabandikirwaga ku mugaragaro bitewe n'amakosa bagiye bakora batuye umuntu ntabwo hano iwacu habarizwa bitewe ya association nibwo ibyo byose bizamo. ariko ndavuga iyo bihindutse buri wese akamenya umwanya we antenne de business buriya nibyo bintu. reka nkwibariza ikibazo kimwe kwa benshi munabitinzemo, why bishobora kumara imyaka 27 icyo kintu kinaniranye? wenda icyo kintu ujye ukibaza 27 yonyine se wenda guhera imyaka 60 why kuki byananiranye ko Rayon Sport igira strictire nako kavuyo nyine gaterwa ako kavuyo niko gomba gucika rero. so ako muri ako ngiye nagapinze yani mwana we ati ngiye naguhaye urugero rworoshye ndakubwira nti President Fidel kubona yagiye wari mwarabibona n'igisubizo kirimo kiraza. uyu muyobozi arimo arakora move zitandukanye nizo twabonye ku bandi bayobozi ba Rayon Sport. nuko dafite icyo kinarimo gukora derahugeri urumva change irimo kuba muri Rayon nimwe nge ndimo kubona personally n'umuntu witeguye kwitandukanya n'ibyagiye biba muri Rayon Sport n'amateka yayo nibyo agasa nk'uvuga ati katwandike page nshya uvuga icyo avuga kivugiriyo yego cyane cyane ko amagambo ntawe yishe. ikindi cya kabiri upfa kuba utatugiye mu nzira kudusabota ibyo nta kibazo. urugero nanaguha ni mu president warangije sezo atifuza kumva umwenda nanjye nibyo nkubwira because urabona iyo ushaka gukora change ihera kuri wowe niba ushaka ko abantu bahinduka ukagira amahirwe yo kubayobora ujye ubona impamvu bakubwira rimwe na rimwe bati ni ikosa rya mbere riba ku isi Eric naho abantu bazi ko bashoboye babyihorera bakarekera badashoboye kubibamo niryo kosa ubundi riba ku isi. ubundi irindi kosa rireba cyangwa abantu beza ku mitima baberereka bakareka bakora ibibi bagomeza kubikora turebera ubundi iryo niryo kosa ubundi riba. So the question is imyaka yose ibintu byose byasaga nk'ari indirimbo imwe. uyu mugabo birasa nkaho watangiye kwandika ikindi gitero muri Rayon Sport kitamenyerewe. ni nk'ukuntu tumenyereye indirimbo zose twagiye dusoma ku mashuri Minediki kazana izindi ndirimbo nshya ku banyeshuri cyangwa za syllabus cyangwa za section twagiye twiga byagiye bibe bishya kuri twe, ariko yari change iri long term itwereka u Rwanda rushaka kujyanisha system ya education yayo. So aka kanya umugabo yaraje aravuga ati mwe umuyobozi yaje Rayon Sport mutangira kumupimira ku mufuko we ngo niba yafite niba atayafite ibyo naga ari byo exactly. ikindi cya kabiri hakabaho n'abantu biteretse muri Rayon Sport hariya bumva kutaba konsirise bitari bwemere barahari urabyumva erega change ibyo David nkunganiye gato biraza kugendana n'ibi ngibi yewe change nene wageze mu Manara muri Simba zizi change ndi kwemera David nizi minduka Manara muri Simba zizi tujya gukina na KMC ndabyibuka amakuru yatugezeho ko Simba irimo gushaka umuvugizi mpuzamahanga Manara bamureka bo wa regional kuko baramwubahaga icyo gihe, ariko amakuru yatware muri Tanzania ati Manara ntabikozwa. urabyumva ni nko kwerekana ko wenda uburyo ata contact bari mu Bufaransa bari mu Bwongereza. kuki Simba yakwifuza gushaka umuvugizi mpuzamahanga Simba irifuza kuba international irifuza kuba kimataifa. none se niba Manara uzi exprime mu Giswahili cyonyine Simba izajya gukina
BBC nifuza kuza kwivugisha izavugana nande urabona ariko n'ibyo wavugaga ni ya structure mbere yumvaga ari igishyitsi. So tugumye no kuri iki cya Rayon Sport unyumve Perezida Fideli intambwe nabikomojeho tembera utaho we nutembera urareba ubu ibitekereza kuye hariya nanavuze nti byibuze next time na komite bajyanye hahinduka byinshi kubera ko kwigana komite nta kibazo komite reka tuyireke kuri kuncamuja laisse-moi parler yego uyu muvandimwe Sidiki yavuze ijambo ryiza kwiga kwiza no kwigana ibyo abandi bakora ari nayo murongo arimo moi je suis tout à fait d'accord giye kuva numvise ko igitekerezo cya company nahise mbona nakibonye mu ishusho y'ibintu byinshi bitandukanye ibintu no bigiye kubarizwa mu mwanya wabyo umuntu akagira responsibility ye umuntu akagira ownership ye umuntu akavuga ati ngewe byibuze iyi FC iyi club ingiyi nge nyifitemo uruhare runaka apana kwitana ba mwana buni ikintu cyagiye gipfa muri sport buri muntu wese yumvaga ko ni responsible ni naho nyine ya mazina buri muntu wese yumvaga ko igishyitsi sibese ngubwira buri muntu wese yumvaga ko ari responsible abaha miliyoni 50 jewe ni nanga amafaranga miliyoni 10 ndagira ijambo ni nanga 20 niba atashaka gufa bashize ku ruhande ako niko kavuye ariko noneho 20 uzitanze nkande uzitanze mu wehe buryo wowe urunguka iki so gupfa gushiramo wowe urunguka iki kuko ne kenshi na kenshi nk'ibiyo David avuga president wa Rayon Sport twagiye tubona bavuga ngo yahiye iyo terime ntago yizi ngo yashafashe miliyoni 100 yazishyize muri equipe zirahiye gusa no ntago ariko ntago muri football moderne ntago ariko byagombye kumenya ngiye wishizemo 500 nzihaye nde nzazungukirane ko gufata nko kujugunya ariko iyo bintu bije muri company nayo matiko yose navugaga arashira nuko kwitana ba mwana birashira iyo niyo point ndiho niyo mavuga ni iyi ngiyi iyi partenariat mu bintu byinshi Rayon Sport mu myaka myinshi itambutse n'imiyoborere mibi sina Rayon Sport gusa n'aya makipe yose afite statut ya none aha turimo turavuga Rayon Sport ikintu kishe Rayon Sport muri no myaka yose itambutse imiyoborere mibi n'imiyoborere erega icyo kintu rero uyu mugabo ubona ko ari mu guca niyo shingiro bizahinduka nta nubwo abantu bose bazabyakira icyarimwe ako kanya kandi ni process urabyumva ikindi cya kabiri bizatwara umwanya kugira ngo Rayon Sport yongere wenda ibaho igomba kuba mu buryo bukwiriye ariko n'umukunzi wa Rayon ntabwo yagakwiye kwishimira ko iki na kimwe cya kane cya Confederation Cup ikaba ishobora kumara n'imyaka 5 ikurikiyeho itanabasha no kubona qualification ko ntago ari gutera imbere niko cyariko Rayon Sport yamyibaho ni shit ya libre byose Rayon Sport ishobora gutwara Sekafa nk'ikipe ya mbere mu Rwanda itwaye Sekafa ikamara imyaka 25 idashobora gutwara Sekafa itaragera no kuri finale ku ruhande rumwe niyo bamubwira ngo ari igihe yego umuntu aba yakoze aba yanagize gute erega ari igihe ukora ikintu David kikana kuvuna ariko bidakuraho ko wagikoze mu buryo bugoranye butari bwo uburyo bizanye hari ukuba ikipe nta structure ifite ni kimwe ariko hari n'ibyago byo kugira abayobozi babi kuko n'uyu nguyu ntago arimo gukorera muri structure ihari barimo bararwana no gushyira structure ibyo nkubwira guhindura byo kuba nta structure ihari bikugora nk'umuyobozi ariko hari no kuba niyo yabi hari umuyobozi mubi cyangwa udashoboye byombi nabyo birakonta ariko burya bita byoroha guhita uvuga ngo uriya muyobozi ni mubi aka kanya iyo structure ihari agakora nabi aka kanya icyo umuntu yakwifuza niyo ntambwe ya mbere twatangiye kubona kuko mwirengagije na details zose za Rayon Sport wajya mu bya Rayon Sport byukagarura n'ibyayo wibutsa abantu benshi byo badashaka no kujyamo